Hamagaye rero kugira ngo twineguye tuvuge uko ubukwe bwagenze ariko mu by'ukuri ubukwe bwagenze neza nabaza na madamu rwose ubukwe bwagenze ndabibona rwose ndakubwiye ngo hawayeho ndabwiye ngo imihanda yose yari ifunze yuzuye amamodoka urumva n'umunyamaguru ngo ace mu muhanda byabaga ngombwa ko abwira shoferi ati se wacunye imodoka gakeya urumva nkabona inzira nkiko nkibogeka gakya nkatambuka kubera ubwishimo bw'imodoka ariko ubukwe rwose ntiyamubwiye ngo bwagenze neza ndabibashimiye cyane urahari bahamagaye kugira ngo twinegure kandi mwarakoze ndibuka intererano yanyu oya ndayibuka rwose ndibuka intererano yanyu rwose ni ikintu kinguye ku mutima cyane kandi nawe ndabizi uri hafi gushyingiza uzambwire kuko urabona bije nayo nateguye ntacyo nigeze nkora habe ngo ndakuraho n'igiceri cy'icumi nawe uraje ati ibiri rese gusa yose ni iyanjye n'undi ufite amamodoka hari n'abandi baturutse hirya no hino ntatekerezaga mbona rwose ubukwe buratashye amafaranga nta n'igiceri cy'icumi nkoze urumva rero aho hantu nzakoraho rwose nze nanjye nivane mu bukwe bwawe nk'uko bwaba ubwanjye nawe kandi nuko ndabibashimiye ntimugire ikibazo rwose ahubwo mufate icyo kunywa hano dutangire mu kiri cy'icyaka n'ibyo kurya birahari ntimugire ikibazo naho ubundi tukivuga uko ibintu byagenze hari ibibazo nahuriyemo nabyo urabizi buriya mu bukwe hajya baramutunga n'utundi tuza hari abavuga utundi bavuga utundi baratangiye kunsereza umwana bavuga ko atwite bwari bupfuye abura gatoya ngize umugisha mpita mbona umuntu araza aramuganiriza ubundi urebye iby'ubukwe byari byamushizemo urumva nawe tekereza kugira umwana ugiye gushyingira urumva abaturage bagaturuka hirya no hino bakagira bavuga ngo umwana wawe ngo aratwite urumva ni ukugira gute ni ukumusiga icyasha hanyuma muri uko kumusiga icyasha umwana yumvise iby'ubukwe abyihoreye aravuga ati ikizi iby'ubukwe nabyihorera hanyuma agatangira urundi rugendo rushyashya nkibera ingaragu nkazarinda saza gutyo ntongeye kwirirwa ntekereza icyitwa umusore hanyuma nanjye akimara kumbwira ibyo bintu yahise ngira ubwoba ndavuga ntese ubungubu umwana wanjye ko natanze vitasiyo inkwano nkaba narayifashe nzongera njye mpamagara abantu mbabwire ntibikibaye ntangira kugira icyo kibazo mbitekerezaho nkumva umutima urandi ariko urabona abantu nyine bose ntabwo ari babi hari abandi bantu bahise baza baraza baramuganiriza ntabwo ati wowe upfa kuba ibyo bavuga ari ukukubeshyera wowe kuva umutima wawe bikwemeza yuko nta kibazo ufite nta mpamvu yo kudakomeza imishinga ajya yakomeza rero ubukwe bugenda neza n'umusore yari yabyumvise ariko n'umugire we ati ntukishinga amabwire hanze aha jya uvuga ibintu nawe uzi kuva warabibwiye n'abandi bantu nta mpamvu yo kwirirwa uha agaciro ibyo abantu bavuga kuko rero ukuntu ubukwe bwaje guhita buba burya nawe uhamagaye ngo mureme inama yanjye ariko ukana umutima ngafite ariko nyuma numva afite icyizere ko bigenda neza bigenda kuko nabaza ngo umukobwa iyo ndabakubwira urayifite ati ndi imbere y'imana ntayo mfite cyangwa yakubwiraga ko afite inda y'ibiryo oya si inda y'ibiryo ni inda iyi ngiyi nyine basebye umwana w'umukobwa wari bashaka kuko ibyo ngibyo byaje ariko uko byagenda kose ndavuga nti ntugire ikibazo ubukwe byanga bikunda buzaba kandi kuko niko byagenze ubukwe bwaratashye niyo mpamvu rero nanjye nari mbahamagaye mvuga nti ntabwo naba narabaye mu kirori kimeze kuriya
cyacyuwe muri buri buryo nanye ngo vuye ngo byo nabyiherera ntababwiye ku bukwe bwagiye kandi koko mu byukuri ndabashe mu byo mwafashije imana babo mu gice eh nuno rwo ndubira ndabona ndabona ko afite akanyamuneza nyine yabonaga rikose rwose eh yari kuri mwaguze cyane rwose eh rero mufata icyo kunywa nibyo kurya nabyo birahare ndimugira ikibazo nanga amasara ahameze neza kwa amasara bwa gayo nguko nawe ko kandi nushisubira eh oya nabandi bari inyuma nabo musanzwe mufasha nzababwira kandi namwe nuko nyine imana aho mugisha nange ibyo bintu iranesheje rwose ubukwe bwaragenze neza nta kintu gishimisha nkacyo nk'abantu b'ishuti abantu tubana iyo mvise ibintu bibaye byiza nawe wumva wishimye kumvugiza andi marangamutima cyane rwose usikane ishimwe turacyahari ntabwo tugiye kandi gutakaza imbaraga zacu nk'izi zidufite waba uhombye oya natwe kandi twaba duhombye gusa turishimye murakoze natwe tuzabafasha turabashimiye cyane sawa kambe soma mwemusoma Nawe icyo kunywa kirahari. Ni wiki. Kandi iyo umuntu asoma ntago agira atagira cyangwa ngo. Nibyo nibyo. Mujyoherwe na. Yabashimye rwose kwa mutaratesha agaciro ibyo twakuze. Ukabiha agaciro ni ukuri pe. Biba bitwongereza izindi kuri indi kuraje. Oya mwihangane twahageze. Nimwihangane. Twagezeyo. Uraho muraho murawe cyane ah kamasara bwa uyu muraho eh eh nisi mwishye amakuru amakuru muze ni muze basore ni muze apariye eh ndagira turahuka eh nisi mwishye muraho neza muraho muraho murawe cyane eh isashije himba guteherukana yaboneka afasha niko Uyu mufurese niko muheruka cye siko muheruka cye nagira mu cyaro hozagashya cyo nico bitagashya nuko rero dore muherukana mu nama y'ubukwe ndakugendereye naratekereje nsanga ngomba kuzatwerera ubukwe bwararangiye kugira ngo twicare tunaganire none rero ngira ngo se naje nikwibye cyampaye ndabizi neza ko buriya mu bakire iyi mikenye nayo mugira mugira tumwe twakize ubu ubu rero yo wapfa karo abandi bantu se muri kumwe oya banze usogongeze mbanze numve nabo ndababwira ahubwo se ndapfundura se biragenda oya ariko ibintu ni ibyari oya bipfundura rero naje nikwije kubera ikibazo cy'ikirere kandi ntujya tubigomba kuba bipfutse wapfundikiye muri make ubona se dore rero uko bagira bagira batya batya gutyo nabundi kura n'undi musa wa kabiri wumve asakarengetse shareka ngo bwi ubushuti bwanjye naye nubwa kera pe niko uranyuze naye ndiho ndeba uburyo wapfundikiye mu yareba reba kanjye ngo ni ukubera ikirere ndakwemeye kabisa umva kadama haguruka Ega masaka yengetse we. Niko, niko mbabwiza ukuri. Iki cyo kunywa. Wari ukwiriye kuza nyuma y'ubukwe koko. Kose. Aka kakanywa neza n'abantu kwinigura. Tusubira mu bikorwa tuvuga uko byagenze. Oya uzigihe. Uzigihe rwose. Ahubwo se bano babyeyi. Yego nimuze mu kwa ya masaka ya zaro. Murakoze. Eh, zaro zaro.
Ubukwe bwagenze musanze ndo mbari nabangaho uko byagenze ari kumwe bwagenze neza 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 cyane ndabizi nti wari uhari ntabwo nari mpa sika kunde wari wagize ariko mbonye ko n'ubu butaruhari ari bino wari uhugiyemo hari rwose muzirikana kuko ndabona rwose wajuzanye niho witwa umuvure uriya rero n'abantu bataramiraho itaramo kikaryo kandi rero abana ni bahaguruke baze nabo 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 baze tujye kunywa mutaka ryose nubwo ukagira icyaka kugaya masaka ndumva uri kagira icyaka kugaya masaka ngaho sha muce mu rugo buri wese ni umukenge we ushyira mu ryibiri buri wese ni umukenge we ariko biragaragara ko abatoje kunywa ugerageze mu mwe gake ya sha mutaza Ni wari umukobwa n'umusore bateye ubwo bandi ariko mu kandi kanya ukumva niba ari umukobwa n'umusore yateye ivi ukari kagikumva ngo bashwanye uyu muvure rero niba utera ivi ntukuhinduke ariko ntukuhinduke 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 ntukuh
Mama sala bwa imura. Karibu karibu. Yego yego yego. Nawadeza. Emwe emwe. Niko ngumurungu bamukubise. Muraho. Muraho muraho. Eh. Amakuru. Makuru nimeze. Ni mudahera rwa kabisa. Mudahera rwa ngiyewe. Eh muraho neza. Muraho muraho. Eh. Ura ni mudaheranwa ra? Mudaheranwa ni ibintu badukoreye. Urongeye uragarutse koko? Yoye. Eh ibi ni bibaho, ibi ni bibaho wa murozi we. Ni ibintu badukoreye twikiruka bwumwa. Uko ntago arukwiriye kwihakabanga tukashaka kugiye twaya gusezerera abashitsi
niburiya tukaribuze yenda kumuhereza nyuma ariko tutabibanye abandi bagi gusa bakitse baravuga ngo ariko bira ni wewe wamutumiye ndabibonye umuntu nase yari kuzana inzoga ngo twiyakabanga ngo bashitsi nibabibone umuntu n'umurozi usiko yatwiciye ubukwe bw'umwana wacu tugize imana tubona birakunze none ngo ngwiki ibyo bintu nago bibaho nago bibaho ariko rero ko byagenda kose nyine ntago bivuze ko dushyigikiye umurozi pe dushyigikiye nabishe ubukwe bwacu ariko turarinda imitima y'abantu baje kudusura uko nibo baje kudusura ntago bazi uko abaturanye baje tugize gute tubanye iyo niyo mpamvu nakubwiraga ngo wari kumureka tukamutura akanicara aho ngaho tukamureba tukamugumisha nk'ijisho twamara gusezerera abashyitsi bacu tukajya noneho twambwira ati tuvire mu rugo ugere uko ibyo wakoze twarabimenye rero urumva ko twadukwiye rwose kwihakabanga abashyitsi baducishe ijisho cyose I'm going to go to the house. Uriya muntu yarasanzwe no muri karitsiye bamuze bamunuganirwa bakora umurozi ariko kwa madamu agize atya yenda agahita amwirukana akavuga ati turakubonye umutegera n'ubushize watwiciye ubukwe ibyo ngibyo ntabyo ntabwo bisobanuye ko mwareka tuko bivuze ko umutangwa rwose urumva nawe rero shira impumu ntugire ikibazo ugiye kuvuga ngo impamvu urimo utaka mu nda ni uko ubonye twirukanye umurozi ariko kubera yuko twese uko turi ahangaha nzarubara twarabanye ntabwo navuga rwose ngo ndamukeka ntubona uyu muvure uje utwikiriyeho oya ntugire ikibazo gusa muce bugufi muce bugufi ntugire ikibazo rwose I hope I will not. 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 I